muraho neza bakuri imisi yambi yambi ubungubu abashya ni karibu ahangaha tuhigira guteka tukaganira n'ibindi bintu bitandukanye tugiye gukora gato ikozwe mu muneke ndetse na orange noneho ngiye kubereka ukuntu nakoze uyu mutobe nimara kubereka uko nakoze uyu mutobe wa orange ndaza kubereka ukuntu dukora gato ubungubu noneho reka bene kuko nakoze uyu mutobe nindangiza twinjire mu gikorwa nazikase ndaza nyungurure neza nizere ko muri kureba nindangiza kuyungurura umutobe ndaza mfate wa mutobe nze kuwukoresha muri gato yanjye impamvu nyungurura rero ni ukubera yuko mba nashaka yuko haza kuzamo utu tuntu dusigara muri ji utu dupilpe twita udukatsi nimba ari udukatsi mu kinyarwanda ngiye gusya neza umutobe wanjye nkuremo uyu mutobe rero ni na mwiza kunywa mu gitondo kubera ko ni vitamine C kongerera imbaraga bigatuma nyine ujya mu kazi kawe ibitotsi byashize fresh nyuma yo kubona uyu mutobe nk'uko maze kubibereka rero ngiye gufata uyu muneke noneho turaza gukenera ariko amagarama 300 y'ifarini n'amagarama 100 amagarama 100 ya maizena maizena ni ifu ni agafu k'ibigori ariko ni agafu kaba gakoze muri fleur de maïs rero nibaza ari turatuntu ibigori bigira tumeze nk'umusatsi so ngiye gufata uno muneke ufata umuneke uhiye rwose neza cyane uhiye pe ku buryo bikorohera nyine kubusya reka mbivuge gutyo noneho ngiye kuwushyiramo hano nindangiza kuwushyiramo hariya ndaza ngukatemo dutoya nimara kuwukatamo dutoya noneho ndafata ifurusheti nkuwusye nuko usya mpaka unoze nindangiza ndaza mfate igice cy'indimu nkahirimo agatobe k'indimu iki gice cy'indimu hano ni indimu ndakandiramo gake ni nko gushyiramo nk'akayiko kamwe ni ukugira ngo tugabanye ya asidi iba mu muneke nindangiza nawo ndaza nkavange fresh noneho mpite nkurikizaho gushyiramo amagarama nk'ijana ya beurre fata beurre rero iri du urabona nayigize nayishyuhije aya ni nk'amagarama nk'ijana ndangiza mvange neza impamvu rero ndi gukoresha kano gakoresho ni uko ariko kamfasha kubivanga bya kandi kakamfasha gukomeza kunoza wa muneke wanjye kugira ngo uze kuba unoze cyane ngiye gushyiramo amagi abiri ni amagi abiri gusa amagi ndayishyiramo igi ryose ntabwo ari umweru cyangwa umuhondo gusa ni ugushyiramo igi ryose turangiza tuvange neza ndaza nshyiremo ndakoresha noneho kuri uyu mutobe wa orange ndaza gukoreshamo amagarama ijana arahagije ijana ni aya ngaya arahagije ndaza mvange neza urabona ko noneho kubera ko maze kuvanga gutya ngiye gukoresha umutozo kugira ngo mbashe kubinoza neza isukari yo rero ndashyiramo nkeya kuko yaba umuneke yaba orange byose biraryoha rero ndaza gufata isukari nindangiza nshyiremo ibiyiko
kuko ndashyiramo na secret vanille cyemo ibiyiko kimwe bibiri bitatu ariko bitari ibiyiko wujuje cyane ndangiza ndaza mvange neza nyuma gushyiramo isukari ndashyiramo iyi secret vanille secret vanille rero ndashyiramo kamwe tubiri ni twinshi kuko nashyizemo isukari n'umune turaryoha ni ugushyiramo isukari nkeya songeye gushyiramo noneho iyi revere chimique ndahera kuri maizena iyi ni amagarama ijana ya maizena maizena rero ituma gato impamvu nshyiramo maizena maizena utayifite si ngombwa impamvu ngiye nyishyiramo ni uko yoroshya gato wayibonye ni byiza utayibonye nta kibazo ngiye kugenda nshyiramo ifarini gake gakeya mvanga kano bwanshyiramo kandi noneho nyuma yo kubivanga urabona nabisutse mu gikoresho cyanjye ngiye guteka ku 180 noneho mu minota 20-25 gato yacira bihindaza kubera gukundira bimeze dusubire mu kanya imaze guhinduka sinzi niba muri kureba ok ndaza kubibereka noneho ngiye kubereka nyine urabona isura yayo yahindutse ngiye kubereka we umva noneho ngiye kugeza hino ndebe ko ihiye nimara kubona ko ihiye ndaza ndafata iyi kuto kuto yanjye isa neza yogeje nindangiza njombemo nivamo isa neza gato yanjye aba yahiye yeee urabona yuko gato yanjye yahiye ngiye kuyikuramo ubundi mbere kuko nimeze tuyikase nyuma yo kuyiteka rero dore gato yanjye ukuntu isa ngiyi urayireba neza irakeye ngiye gukataho noneho turebe ukuntu imezemo imbere ndaza mate irashyushye nyam nyam dore ukuntu imeze nawe rero ushaka wayikora ubundi mukayisangira n'inshuti zawe na famiye yawe iraryoshye niba utarakora subscribe rero subscribe ubundi usangize abantu bose uzi iyi resete yoroshye kandi ihendutse ni ibintu ushobora kubona ahantu hose rero tuzasubira muri video y'ubutaha ndabakunda cyane.